Haleluya. Imana ni nziza. Imana ni nziza. Ibihe byose. Ndashima cyane uburyo mubisubizanya imbaraga. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Murabivuga rwose nk'abantu babifite mu mitima yabo. Abantu bazi ubwiza bw'Imana. Muri kubivugana umwete mwisi. Imana ibahe umugisha. Reka dushimire Imana kandi uyu munsi ko iduhaye umugisha wo kuba hano. Ndashimira iri torero ryandaritse kugira ngo tuzabane muri kino cyumweru. Ndashimira Imana kandi yaduteguriye umunsi nk'uyu kugira ngo ngewe namwe tubashe kwiga, duhugurwe kandi twitegure ubwami bw'Imana. Pawulo yaravuze ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga ihesha umwizera wese gukizwa. Rero iyo umuntu abwiriza ubutumwa nawe abikirizwamo. Abanyarwanda bagira imvugo ivuga ngo umuntu akinarya akabihagiramo, sibyo? Twe ntituba dukina, ariko ubutumwa bwiza ni imbaraga ihesha uwizera gukizwa. Ndashimira Imana kandi kubw'impano umuryango wa Gilbert wahaye itorero ukayiha nanjye. Ninjye muntu wa mbere washoboye kuyivugiraho. Gilbert, urumva ko rero nanjye nahagiriye umugisha, kandi nkaba nagize n'umugisha wo kwigisha uriya muryango mushya. Imana iwuhe umugisha cyane. Abo twari kumwe nimugoroba nibwira ko ari bake ugereranije n'abaje. Abatari bahari nabo ni benshi. Twatangiye nimugoroba twiga icyigisho cyavuga ngo njye na Yesu. Njye na Yesu. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo muti w'urugo. Ndi mutwe nawe ukaba mutima w'urugo. Icyigisho twize cyabanzirizaga ibindi ku mpamvu nziza. Ibindi bintu tuziga byinshi muzabona ko birimo ijambo ry'Imana, ariko harimo n'ubwenge dukomora ku Mana budufasha kugira ngo tugire urugo rwiza. Hari ibintu bitatu bikomeye mukwiriye gufata bizadufasha kugira ngo tugire urugo rwiza. Ikintu cya mbere twaraye tukize ni ukugira Yesu mu buzima bwanjye. Impamvu mvuga bwanjye nawe uvuge bwawe nuko icyo kintu si umurage umuntu araga umwana we, si ikintu uha umwana wawe ngo azakibikuze kuri konti igihe uzaba udahari, si n'ikintu ushobora guha umugore wawe ngo umuhe mituyu. Nta mituyu yamfasha kuri Yesu ibaho, nta shyirahamwe ribaho dufatanye kumuyoboka ibaho. Buri muntu wese ku giti cye abihitamo nkawe. Birashoboka ko wabihitamo, mugenzi wawe ntabihitemo. Ushaka urugero rwa hafi azabaze Yobu wabihisemo, azabaze n'abandi benshi muri Bibiliya turababona. Rero Yesu nanjye niho bitangirira. Twasomye amagambo aboneka muri rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 21 avuga ngo nuko rero umuntu nagenza ate? Umuntu niyitunganya akava mu bidatunganye, niyiyeza akava mu bidatunganye, azaba ahindutse igikoresho cy'icyubahiro kigirira nyiracyo umumaro. Buri wese rero ahitemo kwitunganya kugira ngo ahinduke igikoresho cy'igiciro imbere y'Imana. Niryo banga rya mbere rikomeye rizagufasha guhirwa, kugira amahoro, kunezerwa mu muryango. Ibanga rya kabiri, irya mbere ni ukugira Imana, ni ukugira Yesu. Ibanga rya kabiri ni urukundo. Tuzabyiga. Urukundo niyo mpamvu Imana yahisemo ko habana abantu bakundana. Umusore n'inkumi bakabanza bagakundana, hanyuma bakazabana kugira umuryango. Urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Iyi ni titire iboneka mu gitabo cy'Urwakabirwa n'icya 13 ahatubwira iby'urukundo. Icya gatatu ni ubwenge buturuka ku Mana. Reka mbabwire, ibintu bya karemano nzarwubaka uko iwacu barwubatse, nzakurikiza uko nabonye ba masenge babigize, nuko twabimenyereye. Ariko dukeneye ubwenge buva ku Mana kugira ngo twe kubikora nk'uko twabyumvise, sibyo? Dukeneye ubwenge buva ku Mana. Ubwenge ni ngombwa, ntidukwiriye kujijwa kuri icyo kuko ni ingenzi. Twari tubonye yuko niyo masezerano yonyine
ugirana n'umuntu y'iteka ryose. Iyo ugiye gusinya kugeza uyu munsi mu mategeko ariho, nta hantu bakubwira ngo uyu muntu mu Rwanda n'ahandi henshi musinyanye amasezerano yo kuzabana imyaka 10 nishira muzaze tubisese. Itorero ryari bikora oya, ahubwo na karamata. Karamata rero ntabwo ari ikintu cyoroshye. Mureke dusenge. Mana yacu turagushimye, turagushimira yuko waturemye kandi ukaturema ku ishusho yawe. Ibyo biduha ubwenge, biduha ububasha buri munsi gato y'ubw'abamarayika, kandi ibyo bituma waraduhaye kuyobora isi. Udushoboze kuyoborwa nawe kugira ngo ibyo tutakwishoboza ubidushoboze mu izina rya Yesu. Ndi mutwe ukaba mutima w'urugo, ntitukabipfe. Tujya tubipfa. Ibidutandukanya ntibikwiriye kuba intandaro yo gutuma tubipfa. Twasomye amagambo mu Itangiriro avuga ngo, kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko umuntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ayo ni amagambo Imana yavuze igihe yari imaze kurema Adamu. Umugabo n'umugore rero ni abantu bavuye mu biganza by'Imana, ariko ku bushake bw'Imana, mu mugambi wayo, bitayitunguye, yabaremye batandukanye, yaba mu gihagararo, yaba mu miterere y'umubiri wabo, imitekerereze yabo, uburyo bitwara ndetse n'uburyo bafata imyanzuro. Nyamara uko gutandukana Imana yaturemanye nicyo uriya akeneye, nicyo ufite. Haleluya. Nicyo gituma Imana yise umugore umufasha umukwiriye. Abari hano nimugoroba twabonye yuko Imana ntabwo iguha icyo ushaka, ahubwo iguha ikigukwiriye. Eva ntabwo ari amasengesho ya Adamu, ahubwo Imana ubwayo mu bumenyi bwiza bwayo, mu rukundo rwayo rwinshi, iratureberera, iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha atasengeye, umufasha utari mu gihagararo yasabye, umufasha utarize amashuri Adamu yasabye, umufasha udakomoka mu muryango Adamu yasabye, ahubwo muremere umufasha umukwiriye. Ndashimira Imana yo mu ijuru yuko yakoreye Adamu umuryango mwiza ushingiye ku cyari gikwiriye Adamu. Si byiza ko uyu muntu yita ku rugo wenyine. Si byiza ko azahingira, azamenya ubusitani wenyine. Si byiza ko yarera abana wenyine. Si na byiza ko uyu nguyu yaba wenyine. Ubuzima tubayeho bijya bibaho yuko umugabo akora Rusizi, umugore akora Rusumo, bakajya bahura rimwe mu mezi abiri. Ni amaburakindi, ariko si byiza ko umuntu aba wenyine. Bigira ingaruka, bijya bizigira. Hari igihe umugore abyara umwana akaba afite ka buruse ko kujya kwiga i Burayi. Umwana yagira amezi 6, nyina akajya i Burayi, akazagaruka nyuma y'imyaka 3. Iyo ageze mu rugo, umwana atitaye ku mpamvu nziza yajyanye nyina, yitwa gushaka umugati, yamubonye ntabwo amumenya, amubona nk'abandi banyamahanga bose. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Umugore Imana ivuze ngo ni umuntu umukwiriye. Iyo ukoresheje Bibiliya z'izindi ndimi, bakoresha yuko ari umuntu bangana, egal. Umugore n'umugabo ni abantu bangana, ariko bombi baratandukanye cyane. Mu gitabo cyitwa Umuryango wa Gikristo, nakoresheje iki Gifaransa, hari amagambo aboneka kuri page ya 203 y'Igifaransa ivuga ngo umuryango ni igihangano cy'Imana, kandi yishimiye ko abagize umuryango, umugabo, umugore n'abana bagira umwanya mu muryango mugari utuye isi. Iyi si igizwe n'umuryango, igizwe n'imiryango myinshi
irimo umugabo, umugore n'abana. Buri wese uri aha ngaha uri umugabo ukaba n'umwana w'umuntu runaka, sibyo yemwe? Uri umugore ukaba n'umwana w'umuntu runaka. Ni uko isi imeze. Hakenewe batatu ngo umuryango ube uhagaze neza, ufite ibiwukwiriye byose. Hakenewe Imana, iyo yavuze ngo si byiza. Hakenewe umugabo ikamurema. Hakenewe umugore wa wundi Imana yakuye mu mugabo. Umurimo wo gutuma umuryango unezerwa ntukwiriye guharirwa nyina w'abana gusa. Se w'abana nawe abifitemo inshingano ikomeye. Urugo rwa Gikristo cyangwa umuryango wa Gikristo, page 203 y'Igifaransa. Buri wese rero afite inshingano ye. Tugiye kubanza turebe inshingano za buri wese, niturangiza tureba naho dutandukaniye naho duhurira. Kandi umugabo ni inkingi ya mwamba mu muryango, urukundo rwimbitse, indahemuka kandi witanga, uhuriza hamwe umuryango, ari nyina w'abana ndetse n'abana ubwabo, abahurishije umurunga ukomeye. Umunezero w'umugore nujya nkunda kubyumva babivuga. Abagore hari ikintu bajya bagira bita ngo no kubyukira iburyo cyangwa ibumoso, sibyo? Bakigira kuruta abagabo burya. Ka kantu ko kubyukana umushiha, ukabona afite umushiha udashobora kumenya ahantu yavuye, yawukuye uwo mushiha akawugendana muri bisi, mukaza no kurira nawo ku kazi. Babyita mood swing mu Gifaransa. Ni uburwayi, mood swing. Ukabona umuntu afite umushiha ku buryo abo bakorana nayo bamuzi, babona ukuntu yaramutse bakavuga bati mureke babanze buke. Abenshi bakunda kuvuga ngo rero ntituzi niba umugabo we yamubwiye nabi. Bishoboka yuko hari umunezero no gucya ku maso k'umugore bifitanye isano n'ukuntu ababanye n'umugabo, sibyo mwabagabo mwe? Bityo rero mureka abagore bacu bakora aho bagenda muri bisi, abantu ntibagatekereze yuko twababereye intandaro yo kugira mood swing, yo kugira agashiha. Kandi bagore namwe Imana ibakiza agashiha mu izina rya Yesu. Ntimukagatura abana ngo niba mwabyutse mukocorana mu cyumba, nubyuka ubwira umwana uti washya nawe nturarangiza koga. Ntabwo ndi gutukana, ariko tujya tubikora. Umushiha twavanye ku mugabo tukawutura abana ngo bari gutinda kujya kwiga. Imana yo mu ijuru ijya itugenderera. Twaraye twiza yuko iyo uryamanye Yesu ubyukana nde? Ubyukana Yesu. Iyo usinziranye Yesu ukangukana Yesu. Iyo ugiye muri koma ufite Yesu, uva muri koma uvuga Yesu. Iyi mvugo inkingi ya mwamba ni kimwe mu bigize inshingano z'umugabo. Umugabo ni inkingi. Ndabisobanura. Umugabo burya niwe mutekano wo mu rugo, niwe utuma abagize umuryango bashira ubwoba. Ese abantu bakunda nko kwigendagendera hano mujya mubyemera? Muze kumfasha. Umugabo niwe utuma mu rugo bashira ubwoba. Iyo ahari mu rugo ntibatinya. Njye ntanga urugero rworoshye. Iyo mu rugo umugore nawe mugabo muryamye mu cyumba cyanyu, mukumva muri saro hari ibintu biri gukorogoshora, mbese umugabo ahita akomanga ku mugore ati sheri kanguka umva jya kureba. Niko umugabo bigenza? Niko bigenda? Ntabwo umugabo yohereza umugore ngo ajye kureba igukorogoshora mu cyumba, ahubwo umugore akenshi atitaye ko abajura baje bafite ibyuma, arambwira ati kumva sheri wagiye kureba, akamwohereza. Kubera iki? Ni inkingi ya mwamba, niwe utuma bashira ubwoba mu rugo. Haleluya. Ndashimira Imana ko yashyizeho abagabo. Niyo yaba ari agahungu k'imyaka 17 mufite mu rugo hakaba harimo abakobwa 5 bavutse muri uwo muryango bakuru na mama wabo babyahara. Iyo hari igikomye, imitima yabo n'ibyiringiro byabo nyuma y'Imana ni kuri ka gahungu k'imyaka 17. Siko bijya bigenda yemwe? Amateka y'u Rwanda murayazi,
imiryango yarokotsemo abakobwa gusa bakwiye imishwaro bajya kuba kwa nyirasenge, abandi bajya kuba kwa nyina wabo, abandi bajya kwa nyirarume. Imiryango yasigayemo agahungu nubwo kaba gafite imyaka 15 bicaye muri urwo rugo rw'itongo bararwubaka barongera babaho. Murumva imbaraga z'abagabo. Imana yacu ishimwe cyane. Muzi n'ikindi njya ncyurira madamu, iyo tugiye kuryama abagabo dukunda gukora ku miryango, mujya mubibona, bagenda ugacunga ko idirishya rifunze, ugacunga ko imiryango yose ifunze, ukajya mu gikari ngo urebe ko hugariye neza. Hari n'igihe abagabo bagera ku buriri bakabaza abadamu arya twakinze. Iyo umugore azi ko umugabo ahari aravuga ati reka twakinze, kuko azi ko, kubera ko azi ko urugi ruruta izindi ari umugabo we. Haleluya. Reka mbabwire rero, umunsi umwe umugore wanjye wakundaga kumbwira ati reka twakinze. Nkamwe reka njye kuri rwugiye twafunze reka ariko twabirebye twakinze. Umunsi umwe nza kuba ntari ndigendera nakoze urugendo, ngarutse inkuru ya mbere yambwiye ati n'ubwa mbere numvise impamvu wambazaga ngo twakinze. Njyewe narakingaga nagera ku buriri nkabyuka ngasubira ku gipangu ngakoraho ngo menye ko twakinze, nkongera nkagaruka ku buriri natanyera gufatwa n'agatotsi nkibuka ko amadirishya ntayarebye ngasohoka nkajya kuraba n'amadirishya. Impamvu ibitera nuko uwitwa inkingi ya mwamba y'urugo abadahari. Uwo ni utuma mu rugo bashira ubwoba. Niyo nshingano ye, iyo ni ya mbere. Inshingano ya kabiri ni umutwe w'urugo. Umugabo ni umutwe w'urugo. Iyo mu gipangu mutuyemo hagize umuntu upfa by'amarabiranya bitazwi, polisi cyangwa buni bande basigaye bayikora RIB, sibyo? RIB ikaza gukora iperereza. Reka mbabwire, mbere yuko iperereza rikomeza umwana w'imfura baramufunga, nibyo? Umwana w'ubucura baramufunga, nibyo? Umugore baramufunga, hoya, nibyo? Umugabo, umutwe w'urugo, mu gihe iperereza rikomeje bamubitsa ahantu. Siko bijya bigenda. Ashinzwe kubazwa ibyiza byageze mu rugo n'ibibi byahageze, kuko ari umutwe w'urugo. Bagore mushaka uburinganire, mu bushakisha imbaraga zose, ariko umutwe uzakomeza kuba umugabo. RIB izakomeza gufunga umugabo igihe ibyago bizaba byaje. Umugabo kandi niwe ugena umurongo, niwe ushinga amategeko agenga umuryango we, akaba n'umutambyi. Yobu igice cya mbere umurongo wa 4 n'uwa 5 hari amagambo tuzi tugiye gusoma. Turajya twihuta muri hangana. Yobu igice cya mbere umurongo wa 4 n'uwa 5 hari amagambo avuga ngo kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo, umwe mu munsi yitoranirije, bagatumira n'abashiki babo 3 ngo baze gusangira nabo. Nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, Yobu akabatumira ngo abeze. Akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo. Kuko Yobu, nkunda ya magambo cyane, bagabo muri aha muyiteho, ngo kuko Yobu yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Haleluya. Ntabwo Yobu yabagaze ibyaha bakoze, ariko yaravugaga ati ahari mu mitima yabo, mu mitima yabo. Nta nubwo yavugaga ati mu bikorwa. Birashoboka yuko batekereje nabi muri bya birori, muri kwa kubyina, muri bya byishimo, birashoboka atabizi neza, ngo ariko agatamba igitambo ku bwabo. Mbese wacu turacyagira igicaniro. Mugabo uri umutambyi. Wa mwana wawe wagiye muri interna utazi uko abayeho, wa wundi wakuze wagiye muri ghetto utazi uko abayeho, wa wundi ubyuka mu gitondo batuye Kimironko akajya kwiga Igikondo, murabigira namwe nangaha barahari.
turiya twana mujya mubyuka muvuga uti Imana tukuragije utu twana ugendane natwo. Na wa wundi uri handi Imana ntituzi ibyo yacumuyemo turatambye kubwe Imana. Na wa wundi uba muri ghetto Mana ntituzi uko ahitwara turatambye kubwe. Umugabo ni umutambyi, akwiriye kuba umuntu ugendana n'Imana kugira ngo ibyo bishobore. Niwe mukuru akaba n'umuvugizi w'umuryango, ushyira ibyifuzo bye mu biganza by'Imana. Mu gitabo cya kindi twabonye cy'umuryango wa Gikristo foyer chrétien page 204 ndetse n'agace gato ka 206 hari amagambo makeya havugwa avuga ngo umugabo wugijwe n'imihati y'ubuzima kandi aributswa ko adakwiriye kwemerera imihati y'ubuzima kuzana agacu k'umwijima mu buzima bw'umuryango, kandi akwiye kuyoborana umuryango kwicisha bugufi. Twavuze ko abagore bajya bagira mood swing, kagashiha ka mu gitondo kaza kugenda izuba ricanye. Abagabo nabo bajya bagira agashiha iyo hari ubukene mu rugo. Mujya mubibona abagore? Iyo mu rugo agafaranga atari bukona ahantu kazava n'agashiha numenya ahantu kavuye. Ariko hano baraduhuguye bagabo yuko iyo mihati idakwiriye kuzana agacu k'umwijima mu miryango yacu. Umugore nawe kandi afite inshingano. Icya mbere akwiriye kuba uhwanye n'umugabo we. Umwe ntavuge A undi ngo avuge Z ya nyuguti yanyu, sibyo? Iyo umugabo n'umugore badahurije hamwe ngo baganire iby'ubuzima bwa buri munsi uko babayeho, ngo bitegure kuba umuntu umwe, umwe avuga A undi akavuga Z. Ubatumiye bamera nka Ananiya na Safira, ntibamera nka Ananiya na Safira, ntibamera nka Ananiya na Safira. Umwe yavuga ibye undi akavuga ibye, nubwo nta rugero rwiza twigira kuri Ananiya na Safira, ariko bari abantu bari bazi guhuriza ku ijambo ritari ryiza. Abizera Imana bo bakwiriye kuba umwe. Umugore uko umugabo yabyitwaramo akaba ariko nawe abyitwaramo mu buryo bwiza, ibyiza. Umugore akwiriye gufata umwanya Imana yamushyizeho ikimurema. Ibyo bivuze kuba ukwiriye umugabo we, usa nawe cyangwa ungana n'umugabo we. Umuja w'Imana yanditse ngo isi ikeneye abagore batari abo ku izina gusa, ahubwo abagore nyakuri koko bakwiriye gutoza abana babo kuba ingenzi muri iyi si kandi bagatumbira isi irushaho kuba nziza. Iki ngiki ndagicaho umurongo. Babyeyi b'abagore muraga abana ibintu byinshi cyane. Mukwiriye kuba icyitegererezo cyiza kandi mugatoza abana banyu kuba ingenzi. Tuzabyigaho ariko reka gira icyo mbivugaho. Abana muri iki gihe cyacu bafite akaga yuko bari gukura bataba abana b'ingenzi. Bamenyereye kwirirwa kuri dessin anime, kwa dushushanyo mujya mubona mu rugo, akakirwa kicayeho, ntahamagarwa, ntakorwaho, ntavugwa. Hanyuma wamuhamagara ambwira uti jya kumereza iki ngiki, agasohoka yarakaye cyane. Impamvu ni ukubera ko umeze nk'umuntu umubangamiye, umukuye mu bintu byiza yarakunze umujyanye mu bindi. Simuvuze ko atabikoresha namba, ariko akwiriye kumenyerezwa kuba ingenzi. Tugeze mu gihe turi gushyingira abakobwa batazi no guteka, sibyo? Batazi no guteka, batazi no gukora isuku ihagije. Kubera iki? Dufite abakozi baje nabo rimwe na rimwe bakiri abana, turabatoza tukanabatunganya. Urabona ukuntu waciririje, urabona ukuntu ahantu wakorobye, ubuse wakorobye, urabona ukuntu ahantu hahanaguye, kandi mu rugo iwawe hari umukobwa banganya imyaka. Maze wa mukobwa wawe nawe akiga iyo mvugo, bikarangira umukozi avuye mu rugo rwawe agiye no muri hoteli bamuha akazi, azi isuku ihagije, azi guteka no gufura ku rwego rwiza, ariko wa mukobwa wibyariye akazagira imyaka y'urushako atabasha kubyikorera. Yaba afite abashyitsi bo gutekera agahamagara mama kuko azi ko ari uzi guteka. Mbese biriho? Abagore mwaba mwarataye inshingano yanyu, mukwiriye kumenyereza abana kuba ingenzi. Niba yaba afite imyaka 3 apfa kuba azi kugenda, niba azi aho igikombe bakibika ujye umutuma ajye kukizana. Niba azi aho bacyogereza
jya umwohereza ajye kukiyogereza, uze kumwihisha ugikosora niba yacyogeje nabi, kuko nacyoza nabi ukagikosora reba inarijye ye ntizabikwemerera. Umugore kandi ni umwamikazi w'umuryango, afite ububasha bwo kurihereza imico y'abana be. Marayika ntiyabasha guhamya ko afite umurimo uruta uwe kuri icyo. Abagore bafite inshingano yo gutoza abana babo. Ni umutoza w'abana, agomba kuyoborana urugo rwe ubwenge, akabikorana kwiyubaha mu nshingano ye nk'umubyeyi. Niwimenyereza ko mu rugo wirirwa wambaye uko ubibonye, nuko n'abana bizagenda. Niwimenyereza yuko musasa mugiye kuryama, nuko n'abana bizagenda. Nimwimenyereza ko mukubura gusa ari uko abashyitsi bagiye kuza, nabyo nuko bizagenda. Akwiye kuba icyitegererezo cy'indangagaciro, ufatanya n'umutambyi. Abanyarwanda baravuze ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 18 kugera ku 20 hari igitekerezo cyiza dusanzwe tuzi. Ni igitekerezo cy'umuryango warimo umugore w'umushunemukazi wagiriye neza Elisa. Hanyuma igihe kiza kugera, Elisa aravuga ati mbitura iki ko mwangiriye neza? Hanyuma umugaragu we witaga Gehazi arambwira ati nyamara bariya bantu nta mwana bafite w'umuhungu. Hanyuma Elisa babazwa nabyo, arababwira ati ndababwiza ukuri mu izina ry'Uwiteka, umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Imana yacu ihimbazwe. Imana ibaha umwana w'umuhungu. Hanyuma icyaje kuba, umwana ngo amaze kwigira hejuru, umunsi umwe ngo se yari ari mu murima ari kumwe n'abakozi bari gukora. Hanyuma ise akora ikintu gisa n'icy'abagabo tujya dukora. Ayo magambo reka tuyasome. Ngo umwana amaze gukura, umunsi umwe asanga se mu basaruzi. Ahageze abwira se atakati umutwe we, umutwe we. Umwana yarababaye, nka kumwe bajya barira badusanga, nka kumwe bajya barira iyo biriwe muri stress zo mu rugo, tuzabyiga. Atakira ati umutwe uri kundya papa, umutwe uranyishe. Ise aramuterura, menya mutari gusoma mwebwe. Ngo se abwira umugaragu we ati akikabona hari akazana ibintu by'amarira, abwira umugaragu we ati muterure umushyire nyina. Akabura nikaboneke. Umwana iyo ari mwiza mu Kinyarwanda, iyo umwana ari umwana w'umuhanga ajya mu ishuri buri munsi bakamuhamagara mu b'imbere, aba ari umwana wande, aba ari uwase. Yatangira ku umwana w'umunyabibazo azana ibintu by'umutwe, umutwe agahinduka uwande, uwa nyina. Uyu mwana rero yazanye ibintu by'ibibazo byo kuzanira se yibereye mu murima muri business ye, ngo iby'umutwe, umutwe. Isahita ataranamufata, ataranamureba, ataranamubaza uko bimeze, ataranamukora ku gahanga ngo umve ko adafite umuriro. Ahita abwira umugaragu we, umugaragu ati muterura umushyire nde, umushyire nyina. Nuko aramujyana amushyikiriza nyina. Ikibabaje ngo nyina amwicaza ku bibero bye, ngo yamwicaje ku bibero bye, ngo ageza ku manywa y'ihangu. Amayihangu ageze, umwana arapfa. Njyewe ndi Elisa, sibyo? Ariko Imana ishimye ko ntari Elisa. Njyewe ndi Elisa, bakambwira iyo nkuru, nababwira ni njyewe nabashakiye umwana, none mwamupfushije ubusa, nimugende mwirwarize. Ariko ndashimira Imana yuko iyi nkuru yageze kuri Elisa, umugaragu w'Imana mu izina ry'Imana yo mu ijuru, akongera kumagarurira wa mwana. Reka mbabaze mwabagore mwe, uyu mugabo ari uwawe, byagenda biti? Yewe wa mwana we wazutse, hanyuma papa wakagaruka imbere agashaka guterura ngo nuko wazutse. Ntabwo aranigenda nukajya uterura abazutse. Ariko yarabikoze. Iyo umwana ari mwiza bari uwase, yahinduka umunyabibazo akaba uwa nyina. Reka twihute. Muri iki gihe twigishwa uburinganire cyangwa se ubwuzuzanye. Ahari twebwe niyo mvugo nziza dukunda. Ubwuzuzanye no kugandukirana. Muri iki gihe
ni ikintu giteje ibibazo. Mu bihugu bimwe na bimwe, impamvu iki cyaje, ibihugu bimwe na bimwe byashyize umugore kure cyane ku buryo atemerewe ikintu na kimwe, atemerewe kuvugira mu ruhame, atemerewe kugenda wenyine, atemerewe byinshi. Ndashimira Imana yuko hano dufite amakorali arimo abagore. Ndashimira Imana ko tugira ababwirizwa b'abagore, nuko twamaze gusobanukirwa yuko ubuntu bw'Imana bugera kuri bose. Iki cy'uburinganire rero cyakunze kuba ingorane, iki cy'ubwuzuzanye cyakunze kuba ingorane, ariko Imana ifite isomo rikomeye yaduhaye ku bijyanye n'ubwuzuzanye bw'umuntu. Ukuri gukomeye kandi kuzuye nuko Imana yaremye umugabo, yarangiza ikamukuramo umugore. Umugore yakuwe mu mugabo, siko byagenze? Reka mbabaze, hari umugabo wundi wigeze kubyara? Bibiliya itubwira yuko umugore yakuwe mu mugabo, hanyuma abagabo bose basigaye, abagabo mwese muteraniya, twese duteraniya, twabyawe n'umugore. Haleluya! Mbega ubwuzuzanye! Uwa mbere witwa umugore, Imana imuvanye mu mugabo, hanyuma ihita imuha inshingano nshya. Irambwira tuhereye none ntabwo uriya mugabo azongerwa gukurwamo abagore, ahubwo niwe uzakurwamo abagabo basigaye. Mbega ukuntu abagore ari abantu b'igiciro, twabyawe n'abagore. Ese Imana yabigenje ite? Harimo isomo rikomeye dukwiriye kwiga. Imana yasinzirije Adamu ubuticura. Isinziriza Adamu ubuticura. Niba abaganga bo ku isi bazi ikinya bagutera ntunanyeganyege, mwibwire ikinya cy'Imana uko cyaba kimeze. Sinzi niba namwe bajya babibaserereza, ariko maze kubyumva n'abagore barenze umwe. Baravuga ati abagabo ntibakunda kurwara, ariko iyo barwaye niko bijya bigenda namwe wanyu, nk'iyo barwaye ibintu biba byacitse. Ibyo bintu rero Imana ishobora kuba yari bizi ko na Adamu ikinishije kumubaga yumva. Induru ya Adamu Imana umenya itari buze kuyikira, bituma ngo Imana imusinziriza ubuticura, niko byanditse muri Bibiliya. Ariko iyo Mana yakoze ibyo, ikabanza gusinziriza umugabo kugira ngo imukore mu rubavu. Muzi uko yabwiye umugore mu Itangiriro igice cya 16, yarambwiye ati ariko wowe nzagwiza umubabaro wawe mu gihe cyo kubyara. Mwumva imanza ebyiri ziciwe n'umuntu umwe mu buryo butandukanye. Ntekereza ko Imana yari izi abagore burya barihangana. Mwari mubizi, abagore barihangana. Imana irangije mu buhanga bwayo ikura Eva mu rubavu. Mu rubavu iyo hagereranije ni ahantu hagati ku mubiri, sibyo? Abagabo tujya tuvuga ngo abagore si abantu, ngo abagore bakuwe hehe? Mu mugabo. Ngo umuntu niwe waremwe ni umugabo. Abagore si abantu, bakuwe mu mugabo. Nimutekereze iyo Imana iza gukura nka Eva nko mu kirenge, noneho mwabagore mwe mwari kudukizwa n'iki? Mwari kudukizwa n'iki? Twari kuvuga tuti Imana yanabakuye mu kirenge, ntimuri abantu. Ariko se kandi Imana iza kubakura nko ku mutwe, mwabagore mwe twari kubakizwa n'iki? Ariko Imana mu bwenge bwayo imukura ahantu mu cyera gati cy'umubiri kugira ngo he kugira n'umwe wirata. Ariko umwe iramusinziriza ubuticura, undi iramubwira iti nzagwiza umubabaro wawe mu gihe cy'ibyara. Abagabo benshi uko nakazamura, abagabo benshi ntabwo bazi umubabaro abagore bagira iyo babyara. Ngiye kubigisha, sibyo? Ngiye kubigisha umubabaro abagore bagira iyo babyara. Kimwe mu bintu bituma ku giti cyanjye ntinya kugira abana benshi, ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo azarya iki, aziga he. Iyo mbitekereje numva nateranya inama y'abaminisitiri nkabagenda mbabaza ahantu bize. Umwana minisita wowe wize he? Abenshi yakubwira ati nize Igikongoro pole primaire do hehe, abahakomoka murahazi, sibyo?
icyo mwaka nicyo ntinye, ahubwo nagize amahirwe yo kujya kureba ibisi, kujya kubireba uko bigenda, ndanabyigishwa, narabitinye, nabonye ari hafi y'urupfu. Abagore babizi kurusha abagabo. Ibyo bintu Imana yabwiye umugore ngo nzabigwiza. Imana ku giti cyayo ikagwiza imibabaro y'umuntu ku giti cyayo, umubabaro wagwijwe n'Imana no gusinzirizwa n'Imana. Ni umubabaro utoroshye. Kwa muganga bagira uburyo bapima uburibwe, iyo bita pain scale, iva kuri 0 kugera ku 10. Bajya babibabaza iyo mwagiye kwivuza, urumva ubabara nka kangahe, nubwo ari igihe bataye basobanurira. 0 ni umuntu utababara na gatoya, 10 ni umuntu ubabara cyane. Reka mbabwire yuko ukoze impanuka ugacika urutoki ntabwo ubabara bigeze ku 10. Nigeze kubona umuntu wigeze gukora impanuka, yari umuntu w'umutunzi ufite n'imodoka z'amakamyo. Umunsi umwe imodoka yiza kugwa ariko ntiyagwa burundu, baramuhamagara ajya kuyireba. Ahageze noneho aza kugira ibyago mu gihe bageragezaga kuyegura, iramugwira. Nyirayo imugwira akaguru ke igafata amasaha 8 itarakarekura, imodoka y'igikamyo. Uwo muntu yarababaye, we ashobora kuba yaragejeje ku 10 uriya muntu. Gusa mumva yarabaye nk'umuntu ufite acitse agatoki, ntabwo ari kimwe, simbagereranyirije. Uburibwe umugore agira abyara, amabwiriza yo kwa muganga abwemera adashidikanyije ko ari 10 ku 10. Reka mbasobanurire impamvu abana muri aha. Akenshi iyo abagore babyara cyane, ababyeyi bwa mbere, habaho ikintu cyitwa kumwongera, episiotomy, kongera umugore kugira ngo umwana atambuke. Iyo bongera umugore bafata umukasi, imakasi murayizi, bagakata aho umwana agiye guca, n'ahantu hababara cyane, sibyo? Ntabwo babanza gutera umugore ikinya, ahubwo baravuga bati turaza gucunga igise cyinshi kije tuhite dukata, kuko tuzi neza yuko nidukata haje igise, uburibwe bw'umukasi dukatisha buri munsi y'uburibwe agira bw'igise. Murumva ukuntu igise kiryana? Kandi koko akenshi barakata n'umugore ntubona nanyeganyize, ntubona hari n'ikintu amenye. Kubera iki? Bacunze igise kirimo gifite uburibwe bwinshi kuruta gukatishwa umukasi. Nimurebe uburibwe Imana yongereye Eva ukuntu bungana. Bagabo muri aha, iyi Imana iza kubikora ityo, tukajya dutwita amezi 9 n'ubuzererezi bw'abagabo no gutaha saa 5 by'abagabo no gusimbuka imikoki by'abagabo. N'abantu mwe abagabo bari kujya babyara kangahe? Yari kujya twita inda ya mbere n'ijoro byose. Abagabo bya bindi mujya mubona mwicara mu rugo mugakora inama yo kuboneza imbyaro, buri munsi tugasunikira y'umugore. Urubyaro rwa mbere umugabo yari kujya agera mu rugo, inama igaterana yo kwifungisha burundu. Hako murabona umugabo yagiye ameze gutya, icyumweru kigashira, ukwezi, amezi 2, amezi 3, amezi 9. Bagabo kwihangana turakugira. Ndashimira Imana ko yashyize mu bagore kuriya kwihangana. Haleluya. Yarangiza ikatuvanamo umuntu wa mbere umwe rutoki, yarangiza ibisigaye ikabibegeka, kuko ntabwo twari bubishobore. Buriya ngo akaga ka mbere Imana ifite muri yo ni ukumenyera iherezo mu itangiriro. Imana yari izi Yakobo na Esawu ikirema isi, yari bazi izohitamo neza n'uhitamo nabi. Imana yari izi Simoni uraha w'umugabo nawe Delphine w'umugore uraha, ukuntu igise n'inda umugore witwa Delphine azakihanganira kwita umugabo wita Simoni. Ibyo Imana yari bizi kuva kera.
irangije irema umugabo imukuramo umugore, irangije ibwira umugore kuzabyara abasigaye dore ko ari uzabishobora. Mujya mwumva abagore bagira ibintu bita ngo ni ugutwarira, ngo ntwariye iki, ngo ntwariye iki, ntwariye iki. Abagore bajya batwarira kurya ibitaka, sibyo? Mujya mubitwarira bakarya ibitaka pe. Nimurebe nk'umugabo yagiye gukura udutaka hariya ahantu ari kurya. Abagore bajya baduseka ndibwira ko twabyumvise. Iryo ni itandukaniro ryiza Imana yitegereje ikabona bikwiriye. Ese ibyo bivuga yuko urugo rwagira imitwe ibiri? Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 11 umurongo wa 11 na 12 aravuga ngo umugore ntabaho hatariho umugabo, niko n'umugabo atabaho hatariho umugore. Nk'uko umugore yakomotse ku mugabo, niko umugabo abyarwa n'umugore. Abagalatiya 3:28 naho aravuga ngo ntihakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Luka 22 turasoma 24 na 26. Aho gukomeye muri mwe abe nk'uworoheje, n'utwara abe nk'uhereza, abagabo batware mitwe mube nk'abahereza, muce bugufi munsi y'icyubahiro cy'Imana yo mu ijuru. Ntube wa mugabo udakorwaho, utavugwa, utegerwa, ahubwo duce bugufi munsi y'icyubahiro cy'Imana. Ese ibyo bivuze yuko umuryango ugira imitwe ibiri? Hoya. Abefeso 5:23 aravuga ngo kuko umugabo ari we mutwe umugore we. Haleluya. Bagore, abagabo ni imitwe. Namwe ndaza kubabwira. Inshuro enye zose Pawulo yahamagariye abagabo gukunda abagore babo. Bagabo, mukunda abagore banyu. Bagore namwe mugenze mute? Mwubaha abagabo banyu. Ntabwo ibintu byapfuye kwizana yuko inshuro enye zose Pawulo asubiriramo abagabo gukunda, akanabwira abagore kubaha. Bifite impamvu. Abagore muri kamere yabo bakunda gukundwa, bakunda care. Sibyo? Iyo mvugo yabaye ikinyarwanda. Care ni mwizi mwese. Abagore bakunda care, bakunda gukundwa, bakunda guteteshwa, bakunda kwitabwaho. Ibyo biri muri kamere yabo. Niyo mpamvu ushobora kujya kubona ukabona imyenda yazanye mu materaniro nimugoroba si yaza kuzana nimugoroba, sibyo? Yayo yazanye mu gitondo si yahugarura nimugoroba. Ni indabyo. Abagabo nabo buriya bakunda kubahwa. Bimwe mu bintu bitera inkiko nyinshi ziburanya abagabo n'abagore, ibikunga bikunze kubaho, ni ukuvuga ngo uyu mugore aransuzugura, uyu mugore ntajya amenya, uyu mugore ntajya yibuka ko ndi umugabo. Ibyo bintu ni imvugo zikunze kuvugwa kenshi. Nyakunda gusubiramo igitekerezo cy'umugabo umwe washatse kugereranya ngo arebe niba umugabo we amwubaha kandi agira ibanga. Hanyuma abyutse mu gitondo abwira umugore bati nagize ishyano umugore wanjye nateye igi. Tinateye igi, aranaryama araribundikira pe. Amaze kuribundikira umugabo akomeza kuniha. Umugore ati sibu turabigenza gute koko kubera ishyano tugushije ukaba uteye igi koko mugabo wanjye, ubu turabyitwara mu gute koko? Umugabo arambwira ati rero ni ishyano pe, reka turebe tubyerekeza ariko dutuze. Umugabo arakomeza abundikira igi rye, araryama araryamira. Butangiye gucya umugabo bimwanga mu nda, dore ko batamenyereye kuryamira no kuguma mu buriri. Aza kubyuka. Icyamubayeho ageze muri salo yahasanze abantu bifashe gutya ati nukuri mwihangane mukagira Imana mwe. Dore mwagushije ishyano nukuri twabamenye ibyababayeho. Tugiye kureba imyihariko y'abagore. Iyi myihariko tugiye kureba ntabwo ari amahame, ariko ni ibintu bikunze kuba rusange. Abagore muri kamere yabo bishimira gukundwa, kwitabwaho. Umugore kandi anyurwa no kwemerwa, umugabo we anyurwa no kwemerwa no kubahwa. Iyo umugore arwaye mu nda, kera nakuze
mbona iyo twarwaraga mu nda turi abana twari tuzi ko kubika inda ari umuti, sibyo? Warwaraga mu nda bakakubwira ngo ubika inda birashira. Muri iki gihe kubera temperance nyine twayimenye, tusigaye tuzi kunywa amazi. Iyo umuntu arwaye umutwe baramubwira ngo inywa amazi birashira, nubwo yaba afite ikibyimba mu mutwe. Umugore rero yarwaye mu nda cyangwa arwaye umutwe, umugabo akamubwira ati ubika inda birashira. Arwaye umutwe ukamubwira uti nywa amazi birashira. Ye baba we, wa mugabo we, uba uhuye n'akaga. Ntabwo ari uko barwaza umugore umutwe. Babwira ukuntu babigenza, ngiye kubibigisha. Iyo umugore arwaye aba ashaka kugira ngo umwishyure, umuhe care. Niba arwaye umutwe rero ugomba kuza ukamwegera akamubwira uti se umutwe uri kukurira iburyo cyangwa ni ibumoso? None se watangiye mu gitondo cyangwa waje ku mugoroba? Ukabanza ugasuzuma, ugakoraho kugira ngo wumve ko nta muriro afite. Akabwira rwose uyu mutwe nawo nzawica. Arashaka kugira ngo umuhe umwanya umwiteho, ubikore kandi niko aremye. Nubikora ukagenda ukanamuzanira y'amazi ukayamuha, wenda kugira ngo unabikore neza na ka paracetamol niba gaharuka kamuha, ukamarana iminota 30 nawe uri kumwe nawe muri ruhande. Uzamubaza uti ese wa mutwe uracyakurya? Azakubwira ati niyo waba uhari ntago naba nkiwumva. Haleluya. Ariko abagabo twararakaye, twagiye muri business, arwara umutwe akubwira uti nywa amazi birashira, ubundi ukikomereza. Suko barwaza umutwe, sibyo? Ahari umutwe w'abagabo warwazwa gutyo, ariko si ko w'abagore urwazwa. Abagabo bakunda kwemerwa, abagabo bakunda kubahwa. Nuteka mugore jya wibuka ko ufite umutwe mu rugo, sibyo? Nutegura ubyibuke rwose. Ibyo ukora umugiro wa mbere. Burya iyo umaze kumushaka akurutira so, mwari mubizi. Iyo atakurutira so, uba waragumanye na so mugakorana amasezerano, ariko ntayo mwakoze. Akwiriye kubahwa, Imana yabimushyize imwita umutwe. Umugore yita ku tuntu duto twose two mu buzima, umugabo atekereza ibintu akabitekerereza hamwe. Buriya umugabo umaze kumenyera urugo, sibyo Gilbert? Umugabo umaze kumenyera iby'urugo, umaze kubifatisha, asigara azi ngo iyo tubonye 50,000 turarya, tugakodesha akazu kacu, amashanyarazi ntazime, akadomo. Mumubaza ibindi ibisigaye inyuma yabyo, igitunguru, ikibiriti, amakara, imyenda y'umwana yashize n'utundi twose, bisigara ku mutwe wa mutima w'urugo umugore. Bisigara ku mutwe. Niyo mpamvu muzajya kubona umugore niyo yaba ari minisitiri, agera gutya akiherera, agafunga ibiro bye, agahamagara mu rugo. Tukurarikiye we, uramenye izo mboga ntuzishyiremo amazi menshi. Imboga zihishwa n'umwuka. Ukumva muri bisi mwicaye, umugore arahamagaye ati icyo cyayi ushyiremo tangawize nyinshi, kandi ujye hanze usorome no kuri twatsi ushyiremo. Muri bisi yuzuyemo abantu 100, umugore ibyo ntatinya kubivuga. Baratubaza bati ukumva araguhamagaye kuri telefone, sheri uyu munsi nako njye banyita shu murayizi? Ishu murayizi? Nararyemeye ariko nararifashe. Nambwiye ntari kumaze gukura nshobora no kuba shu frere, birashoboka. Bati shu, ati munsi gutekera iki? Nka kivuga.
mwabagabo mwe muzi iyo twagize ibyago tugasigarana n'abakozi mu rugo nk'umugore yakoze urugendo, umukozi yakubajije ati uyu munsi tugutekera iki, ngewe mfite ahantu mpita mpungira horoshye nambwira ntarya mufite iki, bakankorera urutonde bakagira ngo ndaza kubashyirira ku murongo nk'uko basanzwe babigenza. Umudamu arakubwira ati ariko ibishyimbo bishyiremo nyuma kugira ngo bitaza, akabisobanura byose nambwira nti okay ubigenza nka kwa kundi usigaye ubigenza nkigendera. Ubwo madamu nashaka bari gukorera ikibungo agiye kurarayo cyangwa se yagiye runaka, agomba kwiyaranja agahamagara umukozi akamubwira igihe aza gushyiriramo inyanya n'igihe ashyiriramo igitunguru nubwo yaba adahari. Mwabagabo mwe suko namwe bijye bibagendekera. Reka dushimire Imana yuko nubwo tuzi amafaranga menshi atunga urugo, ariko hari umuntu usigara mu rugo amenya uko azakoreshwa. Ubwo se uko si ukuzuzanya, ubwo se umuntu ntabwo tumukeneye. Ibeshye wa mugore we uba udahari, umukozi yagiye guhaha umugore ahari, iyo agarutse bakora liste, waguze iki n'iki, bakandika ibitunguru 50, intoryi 100, bakabyandika byose bakabiteranya kugira ngo bereke amafaranga yose yahuye. Ariko iyo hari umugabo mu rugo 5,000 ntabwo abagabo bajya babagarurira di, ababosi ntibajya babagarurira, sibyo? Uko bijya bigiye ibyo bintu rero turabikeneye. Mu tudetaye twinshi umugore amenya yuko niba turi hano mu rusengero cyangwa se twagiye ahandi hantu imvura ikagwa, iyo imvura iguye umugore n'umugabo bashobora guhamagara mu rugo. Akenshi iyo mufite umuzamu, umugabo ahamagara umuzamu, umugore agahamagara umukozi. Iyo umugore ahamagaye umukozi arambwira ati dore imvura iraguye, ufubika abana, yafu twashyize hanze uyanure, n'imyenda yose uyanure, kandi ufunga amadirishya n'inzugi, utwo tuntu twose akatwitaho. Iyo umugabo ahamagaye mu rugo ahamagara zamu akambwira ati ndebera hahandi shaka hatari kuva, proje ye ikomeye atunze mu rugo n'inzu. Umugore rero yita ku buzima bwa buri munsi, ariko nabo buriya ntakunda kureba iby'imishinga miremire. Ibeshya umwohereze kuri chantier ngo agiye kukurebera inzu yawe muri kubaka, ye baba we ntamenya gutandukanya abafundi n'abayede, ntashobora kumubaza uti uyu munsi bubatse iki, eshwi ntashaka kumenya ngo isima n'umucanga bivanga kangahe. Ibyo abagabo baba babizi. Iyo agiye kuri chantier agomba kumenya ngo we ku gipande bavanga kangahe. Iyo umudamu wanjye najyaga amwohereza ambwira nti se uyu munsi bakoze iki, akakimbwira. Uyu munsi yakoze abayedi bangahe n'abafundi bangahe, akambwira ati harya wa undi witwa Tarisisi n'umufundi cyangwa n'umuyede. Hambwira nturiya n'umufundi. None si uyu munsi bavanze kuri kangahe, tubavanga iki? Ntibavanga isima n'umucanga. Ati simbizi. Ati niba ari 5 kuri 7, niba ari 7 ku 8. Imishinga nk'iyo ngiyo namwe bagore akenshi ntabwo iba ari iyanyu. Ubigerageje bimusaba kubyigaho cyane no kubishyiramo imbaraga nyinshi. Kimwe nuko n'umugabo iyo bibaye ngombwa yamyihariko ayitaho akagira ibyo amenya. Ni byinshi. Umugore agaciro cyane uburyo yitaweho, uko yasokoje, uko yambaye. Buriya nimukora muri korali iyo bagiye gutoranya uniforme, abagore bashaka kumara amasaha 2 bari kwiga kuri uniforme, abagabo iminota 5 cyangwa 7 bihagije kugira ngo uniforme bayifatiye umwanzuro, igisigaye bari guhuza amabara. Inama y'abagabo ikibere hari abatangiye kuganira umupira, inama y'abagore ikavuga n'agashumi bazambara mu mutwe, ukuntu kagomba kuba gasa n'ukuntu kagomba kuba kadoze n'ibindi nk'ibyo byose. N'ubu twateraniye mu rusengero, umugore ushobora kuba yicaye inyuma yawe uri umugore mugenzi we akakurya karati mpa nimero y'umutayeri wakudodeye utwo twenda ku isabato, mpa nimero y'umuntu wagusutse ku isabato. Bajya bazaka mu rusengero, bazaka ku isabato kubera ko bakunda kwitabwaho, bakunda gusa neza, ibyo babitindaho. Abagabo bakunda kugira ibiganiro byerekeye amakuru agezweho. Njya nkunda kureba udufilime dusetsa. Nigeze kubona umuntu bita Kansime atashye bwakeye, hanyuma aza kubwira umugabo we yuko yatindijwe n'igikombe cy'isi.
hanyuma umugabo amubwira ati se watinijwe n'igikombe cy'isi bakinnye bageza mu gitondo? Ati yego bakinnye bageza mu gitondo. Ati kuko byageza aho umusifuzi atanga amakarita y'umutuku yari afite arayatanga yose aramushirana. Ati noneho ageze aho ngaho anyakiye umwenda wanjye w'umutuku nari nambaye kugira ngo abo yereke abafana areke abakinnyi. Umugabo aramubwira ati se hakinaga izihe kipe? Ati nari Manchester United yakinaga n'Ubugande. Ati simbyibuka. Umugabo aramubwira ati yebawe, ati mu gikombe cy'isi Manchester United n'Ubugande. Amakuru nk'ayo ngayo rwose umugore yabwira ati Manchester United yakinnye n'u Rwanda mu gikombe cy'isi yabikubwira, ayo ntibayamenye. Ubu hari inkuru zigezweho, intambara ubumbaje abagabo intambara ziri zose bazizi gutondekera iziri kubera ku isi. Ariko ubajije abagore uti Ukraine yagoze hari Ukraine ni umuntu, Ukraine uwo ninde? Ni perezida w'ikihe gihugu? Hari amakuru nk'ayo batayafite. Icyakoze abo ngubu cyane cyane namwe muri abi Kigali ibyo hari mubizi. Ariko kenshi abagabo bita ku makuru agezweho, abagore ibiganiro byabo byita ku mazina y'abantu. Kenshi baganira wabonye nyirakana kuko yaje ku isabato yambaye ariko yayasokoje neza we. Ariko uzi ko burya kana uriya nyiranaka ari uko kanaka kandi burya bakomoka kuri ya musozi hahandi hari hatuye kanaka, bakava ku izina bakajya kurindi, bakava ku izina bakajya kurindi. Ibiganiro byabo bikiganzamo amazina. Nicyo gituma ibiganiro kenshi y'abantu bagishakana kubera ko bagifite mu kwezi kwa buki, umugabo nyine arihangana byose akabitega amatwi byose akabyumva. Ariko uko iminsi igenda ishira ibintu byo gukomeza kumva amazina n'andi mazina akumva ntago byihanganira. Umugore nawe rero kandi kuganirizwa tuzi ibintu byabaye kuri Manchester United na Chelsea nimugoroba, ibyo nabyo umugore ntabyihanganira. Hashira iminsi rero bakabura ibintu bavugana, kumwe avuga iby'amakipe akavuga iby'intambara zo ku isi, undi akivugira amazina y'abantu, bwacya kabiri bakabura ibyo bavugana kuko icyerekezo atari kimwe. Kandi dukwiye kubyihanganira tugakomeza tukumva rwose kuko igihe kiragera mukabikenera. Umugore yishimira kuvuga kandi akumvwa, umugabo ahitamo kwishyira ku ruhande no gutuza ngo agire icyo yiyungura. Buriya umugore afite ikintu kimubabaje ku mutima, niyo cyaba ari ikintu kimuremereye akagombye kugira ibanga, akavuga ati nta kundi nubwo bimbasha ariko ngomba kubiceceka. Agaceceka ashira nk'icyumweru akumva bijya nko kumuturikana, akavuga ati kanaka ndamwizera reka ngende mpfe kumuririra mutura y'amaganya ni nabivuga binshiremo. Nuko bavuga bati jewe niyo mvuze ikintu kinshiramo niyo ndize birashira. Nuko akagenda akabivuga we, akamera nk'aho umugore avuze ngo umugabo wanjye yateye iki. Umugore kugira ngo atuze yiyungure ibimubabaje arabivuga. Umugabo ikimubabaje aragiceceka kugeza igihe kizakemukira, cyamara guceceka cyamara gutuza akabwira umugore atari kuzi ikintu kimaze iminsi kingoye, ariko cyakemutse. Tugitandukaniye icyo ngicyo nacyo. Mu ruzinduko twatashye ubukwe, umugabo arayicaye ari gukurikira ukuntu imisango ikorwa, akurikira ukuntu abagabo bandi basaba n'ukuntu bavuga, abikurikiye cyane. Umugore ari gukubita ijisho hariya, dore kari agakenyero kariya nakakera ntikakigezweho, isigaye igezweho n'iriya, biriya bisuko n'ibyo muri rimwe tiririri, ubukwe bukarinda busoza. Abagore ntabwo ndi kubapfobya, ariko ibyo nibyo mureba cyane cyane. Hamuzi tubonye wa mugabo usaba ukuntu azi gusaba, ati yarabizi cyane, yasabye ngo iki. Mu ruzinduko umugore yita ku isano n'ibyiza abona muri urwo ruzinduko. Ku bijyanye no gusabana mu buryo bw'abashakanye, abagore bakururwa n'amagambo meza. Iyo aguwe neza mu mutima we bimeze neza, bigenda neza. Umugabo we niyo aguwe nabi, ahubwo ishobora guhinduka inzira kuri we iza gutuma agubwa neza. Iryo naryo ni itandukaniro dukwiriye kwandika ahantu tukarimenya. Abagabo batinda cyane ku bubasha bwabo, abagore batinda cyane ku buranga bwabo. Abagabo bita ku ntego y'ibyo bakora, abagore bita cyane ku mwanya bahabwa. Abagabo ntibakunda kubaza no gusaba ubufasha kuko kuri bo bigaragara nk'intege nke. Ku bagore ntacyo bibatwaye. Duherutse kujya kubwiriza ahantu, tuhageze twakoze urugendo rurerure, hari mu Ntara. Tuhageze numva ndakubwe kuri njyewe, niba nkubwe nabibwiye madamu ntacyo bitwaye, tuganira ibintu byose nange muganira byose. Mugende kubivuga agenda mfite umutima wo gusoka modoka vuba nkajya kwishakishiriza igihe cyose ndi bukoreshe, nkabona ahantu toilette. Madamu ntago naye namutumye. Mu gihe nkiri kubivuga gutyo ntarafungura imodoka, bamanuye ikirahure, ahamagara umuntu uraho, niko toilette za hano zirihe?
ku bagore kubaza ngo tuwarete zirihe ibyo ntacyo bimubwiye. Ku mugabo mbaze banseke njyewe, mushobora kuva aha ngaha muje ku rusengero rw'aha ngaha, tukaba tuje hano mu Zindiro ari ubwa mbere tuhaje, twagera hariya hepfo tukabura urusengero. Ku mugabo ndakata nsubire kwa Mushimire, nongere nkate njye mu kindi cyerekezo, ariko nyine mu kwihagararaho kwa kigabo njyewe ndarushakisha urusengero kugeza igihe nza kurubonera. Ariko iyo ngize amahirwe nkaba ndi kumwe n'umugabo umugore wanjye, duhera ruguru handi ku isoko, dupfa kwinjira muri Kimironko. Umugore wanjye, urusengero rwa Kimironko ruri he mu Zindiro? Ariko n'abagore banyu nuko bimeze. Urusengero rwo mu Zindiro rero, mu Zindiro komeza umanuke, abambere ntibakurangira burya. Abambere iyo gitangira bumva ukiriko bavuga ati tubaza mu Zindiro ataragera no kwa Mushimire, bati komeza nugera abagabo ari nuko baranga, tukomeza nugera kwa Mushimire uharenge, kwa Mushimire surahaza shwi, nugera kwa Mushimire uharenge, nugera mu Zindiro ubaze. Nuko umugabo akurangira, icyo koze ugize amahirwe ukabaza umugore, arakubwira ati manuka aha ngaha, nugera hepfo urabona igipangu cy'umutuku, icyo gipangu cy'umutuku kirenge, urabona amatara ashinze ku muhanda, numara kuyabona ukomeze uharenge, urabona utubutike twinshi, utwo tubutike turenge, numara kuturenga urugera hepfo gatoya nka metero 500, urabona ahantu hahagaze umu agent wa MTN, hanyuma aho ngaho naho harenge, urabona igiti kihashinze, icyo giti nacyo kirenge, hepfo yaho gatoya urabona ahantu hari garage, iryo garage urirenge, uze gukata iburyo urahita ugera ku rusengero, ibumoso uragera ku isengero ryo mu Zindiro. Haleluya. Ndashima Imana ko abagore ari uko babari inkuru. Iyo umugore akubari inkuru arayikubarira rwose pe, sibyo? Uyu munsi twasengeye mu Zindiro, twagize ibihe byiza, twabwirijwe n'umuntu wavuye kuri Bayiringo, ariko shahuze ukuntu byari bimeze. Ishuri ryo kwisabato buriya uzi icyigisho yatwigishije, ariko uyu munsi ariko mu ishuri ryo kwisabato korana nayo turimbiye neza. Ariko mbere ko tugera mu ishuri ryo kwisabato twabanje tuhagarara hanze turategereza, akakubarira inkuru, ukicara ugategereza uko nakubwira ikintu bababwirije, kwihereza akaza kukikubwira. Mwabagore mwe rero, kubara inkuru gutyo ni byiza, birabaruhura, niko muremye. Buriya ngo abana bafite imyaka 2 bangana, umukobwa n'umuhungu, umukobwa ngo abakubye 2 umuhungu amagambo umuhungu avuga, umukobwa bakubye 2 amagambo umuhungu avuga. Abagabo rero buriya uretse kuba mubana, burya nubwo mukunda kuvuga bo ntago bazi kumva. No mu bintu cyane cyane abazasoma ibitabo bazabona nuko abagore bakunda kurega abagabo yuko abagabo badakunda kubatega amatwi. Ariko impamvu nanone hari igihe mwaciye ikibungo, muzakomeze muci ikibungo mubivuge byose, ariko no mujye kubivuga muganire, muvuge muti ngiye kukubarira inkuru, ariko dore ingingo z'ingenzi z'inkuru. Numara kumubwira ingingo z'ingenzi, umugabo wazahita atembera mu bitekerezo, hanyuma usigare wivugana, ariko byibuze ibyari imitwe y'ingenzi umugabo we yabyumvise. Turatandukanye mu buryo turemye, ariko biruzuzanya. Uzi utahanye ka stress wa mugabo we, ukuntu ziriya nkuru zikuryohera, uzi ukuntu utangiye gukura utuje, ukuntu ziriya nkuru zikuryohera, ibindi bintu byagenze nabi wagera mu rugo umugore akakubwira ibintu byinshi, we ukabyumva, we umva biryoshye cyane. Imana yabiremye ityo ku mpamvu nziza. Nubwo dutandukanye ariko bizashoboka, dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Abafilipi 4:13. Mu muco wa Kinyarwanda umugore yitwa mutima w'urugo, umugabo akitwa umutware cyangwa umutwe w'urugo. Umukobwa ugwa neza yitwa umunyamutima, siko bigenda. Umuhungu yaba intwari bakavuga ngo azavamo umugabo. Umutwe n'umutima ni ibice bibiri byatwavamo umwe twashira. Umutwe ugereranya ibitekerezo, umugabo atekerereza urugo cyane. N'ubwonko, umutima ugereranya ubuzima, ni ugaburira umubiri amaraso, ni ingoro y'amarangamutima. Ariko ibyo bintu bibiri bikwiriye kurindwa, kubera yuko ibyo bintu birapfa. Ibyo bintu bibiri birapfa. Umutima n'umutwe ni ibintu bibiri byitwa mu cyico. Abasirikare iyo batoza kurasa,
bagamije kwica umwanzi. Babatoza kurasa mu mutwe cyangwa hehe cyangwa mu mutima. Umutwe cyangwa umutima. Na Satani iyo agiye kwica urugo arasa umutwe cyangwa iki cyangwa umutima. Akenshi bihera hamwe. Dukwiriye kwitonda Satani ataturasa. Dukwiriye kwitonda Satani ataturasa. Kuki umutima n'umutwe? Kuki umutima n'umutwe? Bibiliya iduhamagarira kenshi kwambara intwaro zose z'Imana. Katubwira ati mwambare ingofero zikingira igituza, mwambare icyuma gikingira igituza n'ingofero. Ya ngofero iturinda kuraswa. Umutima na mutwe bifite icyo bihuriyeho byinshi. Umugabo n'umugore nubwo twabanye byinshi dutandukaniyeho, dufite n'ibindi byinshi dutandukaniyeho duhuriyeho. Reka duhere ku bigaragara. Iyo ufashe ijambo umutwe n'umutima mu buryo byanditswe, amagambo yabyo abanza umuti, niho hava icyigisho cy'uyu munsi mwabanye cyitwa muti w'urugo. Nuko buri wese atangirwa na muti, ni mutima, undi ni mutwe, amagambo ya mbere abanza arahuye. Niyo ufashe imvugo Imana yaduhaye, umwe azitwa umugabo undi azitwa umugore, umugabo n'umugore mu Kinyarwanda bitangirwa n'ijambo umuga, kugeza kuri je birahuye, sibyo? Ikindi mu Giheburayo dukomoramo Bibiliya, umugabo yitwa Ishi, umugore akitwa Isha. Nabyo bigaragara isano, biri mu isano muri iyo mvugo. Kuko yakuwe mu mugabo azitwa umugore, kuko yakuwe mu mugabo azitwa Isha, kuko yakuwe muri Ishi. Mu Cyongereza umugabo yitwa man, sibyo? Umugore akitwa woman. Urumva uvanyeho ijambo rya rya mbere, ngiye kubabwira icyo bambwiye risobanura, hasigara man, bifite icyo bihuriyeho. Umuntu umwe yarabisobanuye vuba, nkunda ubusobanuro yabihaye, yaravuze ngo iriya wa na o bibanza bisobanuye ngo well organized man. Hallelujah. Mwabonye Gilbert atari well organized kuruta mbere se? Mwabonye ukuntu yambaye neza? Buriya iyo agiye gusohoka mu rugo iwe, hari umuntu usigaye amurebera yuko igipesu yakiringanije neza, akareba ko ishati yambaye ijyanye n'amasogisi n'inkweto n'ibindi byose. Umugore rero ngo bisobanuye well organized man, cyangwa se umugabo uri kuri gahunda neza. Iyo umugore yinjiye mu buzima bw'umugabo, umugabo ahinduka umugabo uri kuri gahunda. Mu Gifaransa iyo ufashe ijambo homme na femme bihuriye ku magambo mme aheruka. Ikindi tugarutse ku mutwe n'umutima, umutwe n'umutima byitwa inzungano zikubira, niko abahanga mu bya siyanse babyita. Ngiye gusoza, babyita inzungano zikubira kubera yuko iyo burya amaraso abaye makeya mu mubiri, umubiri wacu ugize ikibazo cy'amaraso, ubwonko n'umutima byagiye inama hari isi ikiremwa yuko bibanza bikihaza amaraso, bikabona kohereza mu ntoki, kohereza mu mano n'ahandi hasigaye hose. Nuko biteye. Iyo amaraso abaye make, ubwonko n'umutima birabanza bigahaga. Bitwigisha ko mugabo nawe mugore, mu by'umwuka, niba twunze umuryango, duhere uyu munsi twiyubaka mu by'umwuka, kugira ngo ba bana bacu bazasange dushyitse, nibwo bazabona aho bafatira. Niyo mpamvu mutwe yapfuye umuntu wese arapfa. Iyo barashe ubwonko umuntu wese arapfa. Iyo kandi umutima upfuye umuntu wese arapfa. Hari ubwoko bubiri bw'urupfu bubaho, ni bubiri gusa, ni urupfu rw'umutima n'urupfu rw'ubwonko. Hari ubusobanuro njya mbikuramo wenda nababwira. Nabonye umuntu wapfuye ubwonko, nabonye n'umuntu wapfuye umutima. Umuntu wapfuye umutima ahita apfa ako kanya akarangira bikagaragara. Ni ukuvuga ngo iyo umutima upfuye burundu ugahagarara, bagakora bya bindi bita reanimation kugerageza kumugarura, bikanga, uwo muntu ahita agenda. Ariko nabonye abantu bapfuye ubwonko, iyo afite imashini imufasha guhumeka, za zindi bita ventilators, ashobora gukomeza amaraso ye agatemba mu mubiri, agakomeza agahumeka n'iminsi igashira. Narababonye. Kugeza ubwo abaganga b'abahanga mu by'ubwonko baza bagakora isuzuma, bakemeza ko uyu muntu yapfuye. Njya mbibona aho nkorera,
hari abantu bajya bapfa imiryango yabo ikanga kubyemera, bakavuga bati se ko tubona ahumeka se, ko tubona se hariya umutima uri gutera kuri biriya byuma bibyerekana. Abaganga bakabasobanurira ati buriya tumvanye biriya mashini yahita aca, byararangiye, ubwonko bwe bwarapfuye. Ibyo rero hari ikintu nabitekerejeho. Akenshi muzitegereze mu ngo nyinshi, byoroha ko umugore usigaye wenyine atwara urugo akazabisaziramo. Abagabo imyaka 2 cyangwa 3 yashatse inkumi. Siko bijya bigenda kenshi. Abagore bakunda kumbaza ngo kuki bigenda gutya ariko, kuki bigenda gutya ariko. Ntabwo ndi bubisubize, ariko bifite impamvu kandi nayo yumvikana. Ntabwo bituma abagabo bahinduka inzabya ntoya kuri icyo ngicyo. Umugabo wa mbere Adamu yahawe isumbwe nkuko twabibonye byo kuvanwamo umugore, ariko umugore yahawe isumbwe byo kubyara abagabo basigaye bose. Ibyo rero bituma tuba amagirirane, ntawe ukwiriye gutesha undi agaciro. Muzi igitekerezo cy'umuntu bita Petero Nzukira wasuzuguye umugore we bakagurana imirimo. Muze kukisomera no kuri internet kiriho. Ni igitekerezo gishimishije kandi gisekeje cyane, kigaragaza ukuntu buri wese afite ibyo ashobora neza. Twaturimo twinshi umugore ajya tubasha, agateka aryamishije n'umwana, ari gusinziriza n'umwana, ari no gukubura no kumesa. Icyarimwe umugore akabitwara bikaza gukunda. Yasize umugabo mu rugo ntago ashobora kubitwarira rimwe, biragora cyane. Njyewe njya nteka, nzi no guteka neza, ariko ikintu kizakwereka ahantu natekeye, ntekera mu masafuriya yose ashoboka, kandi ngomba kwizengurutsa abantu bose kugira ngo mbatume, kuko namenyereye kuba umutware. Umukozi ndamutuma, umwana w'ucura nkamutuma, umwana w'imfura nkamutuma, na nyina nkamutuma, mpereza iki, mpereza kiriya, mpereza iki, mpereza kiriya. Birirwa birukanka umunsi wose. Hagati dukunde watetse, ariko tukanga ukuntu dutuma. Iyo umaze guteka twoza ibintu byose biba muri iyi nzu, ariko umugore asigara mu rugo ibyo byose akabitwarira rimwe, kandi bikaza gukunda. Imana rero yamenye ko umugabo n'umugore ari bo shingiro ry'umuryango. Iyo bubatse mu by'umwuka ibintu bigenda neza, kandi iyo bapfuye mu by'umwuka nabyo ibintu bigenda nabi. Nicyo gituma yafashe umutima ntiwushyire ku kiganza nk'aha ngaha, umuntu ntajya wugendana mu ntoki, kuko yari izi yuko umutima iyo upfuye umuntu wese agenda gute, arapfa. Niyo mpamvu itafashe ubwonko ntibushyire ku gutwi ahantu haha, ikabushyira hirya mu gikanka gikomeye, kugira ngo nidukubita n'imitwe hasi rimwe na rimwe tujye tubyuka turi bazima, kugira ngo nitwitura hasi umutima twari dutwaye ku kaboko nawe uticeka hasi ukameneka tugapfa. Imana yari ibizi, idushyira mu burinzi, idusaba ko tugira Yesu mu buzima bwacu, kugira ngo tube dushyitse, turinzwe, twambaye intwaro zose z'Imana, dukomeye. Umugabo kandi ashushanya CEO. Muzi ibigo bikomeye biyoborwa n'umuntu bita CEO. Umugore akaba COO. Ndabisobanura. CEO ni Chief Executive Officer. Umugabo niwe umenyera umuryango we muri rusange byose, ni umutwe, ni umutwaye. Ariko twatudetaye twose, Chief Operations Officer, umenya kano na kariya na kariya na kariya na kariya, ni umugore. Ibikorwa byose bikorwa mu mubiri bikorwa n'umutwe. Niwe utegeka akaboko ngo kazamuke, nubwira akaguru ngo tera intambwe ndende turi kwihuta, nubwira akaguru ngo tera intambwe ujya hejuru turi kuzamuka esikariye. Ni ubwonko utegeka umubiri. Ariko amaraso nayo ava mu mutima akoherereza akaguru imbaraga kugira ngo kabashe gutera ya ntambwe ndende. Haleluya. Umugabo ni umuyobozi nyubahiriza bikorwa, umugore nawe akaba umuyobozi nshingwa bikorwa, amenya byose. Uko ubwonko butanga amabwiriza ku mubiri rero, niko n'umugabo atanga amabwiriza agahagararira umuryango we. Kandi uko niko umutima ukoresheje amaraso utunga ugaburira ibice byose, niko n'umugore atugaburira. Twariye neza ni mama, twambaye neza tuberewe nka Gilbert ni mama wabiteye. Haleluya. Ibyo ni by'Imana yamushyizeho. Twembi icyo duhuriyeho turi abashefu mu rugo rwacu, turi abachief, twese turi aba officers, twese turi abatware. Icyo dutandukaniyeho ni izo nshingano za nshingwa bikorwa na nyubahiriza bikorwa. Ubwo bimeze butyo rero, dufite umutware wacu utuyobora,
shefu wa bodi ni Yesu Kristo. Yesu niyo mutware uturi hejuru, niwe chairman wa bodi yacu, kandi umurongo tugenderaho, strategic plan yacu ni ijambo ry'Imana. Reka twemere inshingano Imana yaduhaye, twemere kandi gukorera munsi y'ukuboko kwa Yesu, waba umugabo cyangwa umugore, hanyuma ijambo ry'Imana ritubere umuyobozi. Nibyo mbasabira mu izina rya Yesu.